abona telefone umuntu aramamagaye aramba umuntu akakambaza se uri hehe ko ngutegereje nagutegereje nakubuza hari umutipe bita Jado aza kundeba iwanjye arakaye cyane ambwira ngo mani kutitaba telefone wayikuyeho bimeze bite nawe yase twari dufitanye gahunda ubwo Jado arantekereza nyine arambwira ati none se kuri Facebook ntitwavuganaga ibi ngibi ubu hari gahunda yarafitanye n'uyu mujama mvuye kurega aranyereka nyereka chat kuri Facebook anyereka chat kuri WhatsApp anyerekana nimero nyine n'umuntu akoresha yaje nyine tuta tumufata ndamubwira umaze igihe unyitirira nkuramo mask aranambona nk'umuntu ufite ibyo yishinja yisa bibona ko namuvumbuye ko ndumva naratangiye kwakira nyine amatelefone y'abantu bambwira ibyo ntazi kuva 2017 nk'umuntu akambwira ubu narindi muri studio ngutegereje nagutegereje ndakubura kandi amafaranga nayo nayakoherereje ese wanyoherereje amafaranga hehe kuye nimero ryari muye gahunda hari nuwo nigeze kusuka ahantu nzanyemera mbona nagiye kuririmbayo umutipe araza mfata mu mashati bro anyishyuza amafaranga niyo ari 30,000 y'amanyarwanda araniga arambwira ngo ndashaka ibiceri byanjye kuko bakti nari ngiye kumara imyaka 6 ndi kuri icyo gisebo ni wa muntu ushobora kuvuga ngo bamuhereze 5,000 ni wa muntu ushobora kuvuga ati nyohereza 1,000 umuntu numufana wanjye afite uburyo mfatamo afite uburyo ntekerezamo ariko ngo nyohereza 1,000 cyo kunywa byeri man urumva ni ibintu niba umuhanzi biri kukubaho wibijinje ka wifata nk'ibintu bisanzwe wibyoruhamo wibigendamo gakiya kuko anytime ushagura n'umuntu akakugonga utabizi nibyo ko ushagura n'umuntu akagukubita ikintu ukibaza icyo mupfa kumbe muri gupfa umuntu umuntu ukwitirira mu gukurikirana Big Town TV iri joro ubu ngubu ni masaya saine nigiche saine saine satano ndebera no kwisaya saine nigiche na 30 no aha ngira ngo murimo kumva aya masaha arakuze cyane Aime Blueston nguyu hano muramuzi ni umuhanzi n'umuntu watangiye music kera cyane yakoze arimo guhasoringa arwanira izina rye izina noneho yararibonye inyuma yo kuribona hari abandi none barimo gukoresha amazina y'abandi n'abajura bamazina nibikorwa by'abandi bakabikoresha bakabitirana avuye kuri Libo ya masaha Big Town TV ikaba yamuguyeho akiva kuri Libo ni hano hafi tukase kuri umuhanda gatoya ni havuye nona Aime Blueston nguyu hano reka atubwire icyamujyanye kuri Libo uyu munsi niki maze namwe murimo kurikirana Big Town TV mahita mubimenya mahita mubyumva maze mumufashe ese ikibazo nk'iki ngiki gifashwe gute cyangwa gice mu rwo gute Aime Blueston banzo babwire kwanza byari bimeze gute urumva n'ubu ngo twari turi muri investigation hari inyandiko ugomba kuzuza nyine bagomba kubaza iki bijyanye ni kirego niko nabivuga n'indi gutanga ubwo hari umuntu byari bimaze nk'imyaka igera nko muri 6 uyu wari umwaka wa 6 byatangiye 2017 abona telefone umuntu aramamagaye aramba umuntu akakambaza se uri hehe ko ngutegereje nagutegereje nakubuza n'umutipe n'umuja munyitirira kuri Facebook yitwa Aime Blueston Facebook buriya sinjya nkunda kuyikoreshaho cyane sinjya nkunda kuyijyaho cyane uwo mutipe rero akenshi nkunda gukoresha IG umutipe afata amafoto yo kuri IG akayapostinga kuri Facebook amafoto yawe mazina ni Aime Blueston ni byose ni Aime Blueston so afata pictures wa postinze kuri Instagram akazikuraho akazijyana kuri Facebook iyo ngiyo yitwa Aime Blueston ariko account ni ya fake ntabwo ari yawe ntabwo ari yanjye nta nubwo baguhakinze yewe ni izina nyine n'umuntu wanyitiriye ni account nyine yindi ku ruhande ubwo ababireba kuko iyanjye n'undi nta kintu mba nshyiraho bahita bagira ngo ni njyewe ubwo rero mutipe urumva imyaka ingahe 5-6
kuri uyu munsi nari ndi hano muri karitsiye n'undi kuko ngiye hano hafi nari ndi mu iduka harakano nagiye kugura umutipe mu byumweru bibiri bishize hari umutipe bita Jado utuziranye umuntu muhanzi nawe yaje kundeba iwanje aza kundeba iwanje arakaye cyane ambwira ngo mani kutitaba telefone wayikuyeho bimeze bite nawe yase twari dufitanye gahunda ubwo Jado arantekereza nyine arambwira ati none se kuri Facebook ntitwavuganaga ibi ngibi ubu hari gahunda yari afitanye n'uyu mujama mvuye kurega twabonanye uyu munsi Jado aranyereka nyereka chat kuri Facebook anyereka chat kuri WhatsApp anyerekana nimero nyine n'umuntu akoresha ubwo nimero nari nyifite umutipe rero icyo gihe Jado turi kumwe yaramuhamagaye iyo nimero wayikuye hehe wayibonye Jado wayimaye Jado nyine yanyeretse chat zo kuri Phoebe anyerekana nimero ya WhatsApp bavuganaho ubwo mpita nyimwakiraho kuri uwo munsi hari hashize 2 weeks uwaciyeho 2 weeks bibaye umutipe Jado aramuhamagara none aritaba amuhamagara yitaba turi kumwe numva ijwi numva hari ahantu ndizi numvise ijwi y'ahantu ndizi mbibika mu mutwe ntekereza umujama natekerezaga ari nawe kuko nasanze wenda nagenda gahoro gahoro kugira ngo abantu babyumve ubwo ijwi narigumanye mu mutwe mwaka Jado mwaka na nimero hanyuma uyu munsi nibone nibereye mu iduka ndi guhaha umutipe araza amaze kugura izo nimero before nari nyize ibitse ubu muri telefone ntago yigeze umuhamagara ntago nigeze muhamagara gusa numvaga nzatanga ikirego n'ubundi muri RIB nkatanga na nimero y'umuntu nyitirira abantu bohereza amafaranga buri gihe ubwo nimero nari nyifite kugeza uyu munsi umutipe rero yaje ari kumwe na mugenzi we ni nk'Imana yabikoze ni nk'Imana iba yashatse ko cyangwa ya minsi 40 bavuga y'igisambo ndi mu iduka umutipe aravuga avuze numva ijwi rimeze nk'iryo numvishe kuri telefone ariko mu mujama n'undi nari nsanzwe muzi ko naramubonaga mu makaritsiye namubonaga aho bita mu gatsata kuko niho nakuriye yaranzi nanjye muzi ariko urabona kubera bino bihe bya covid agapfukamunwa na inamba y'agapfukamunwa ntago yabashije kumbona n'ingofero nari nayishyize imbere ntago yari yabashije kumenya ariko mu gihe nari ndi kumwe na Jado n'ubundi nari naramuketse nari naraketse ko ari we ko numvaga ijwi nyine nkumva ahantu ndizi mutima ukanyerekeza ku isura ye hanyuma kubw'ibyago bye mugenzi we yibagiriye telefone ku meza urumva we yaraje ngo kugura ikuteri babanza no kuzumva mu gihe bari bari kuzumva mugenzi we bahindukiye bari bameze nk'abasinze wanabyumvaga n'umwuka n'imivugire bari bameze nk'abanywe ku kantu umutipe umwe rero yibagiwe telefone umutima urambwira atari ko hamagara uriya muntu umwibwirishe nkaho nyine ubizi neza ko ari nyine natekereje kumuhamagara ngo mubwire azafate telefone ngira ngo numve location niyo nkeka aho aherereye numve niba biri buze guhura nizo nimero wari ufite nimba hari ukuntu zahuza niba hari ukuntu biri ya ndabanereka ndebe ibyo ari byose yarageze aho ndeba ndabanereka muhamagare ndebe birashoboka ko wenda ashobora guhita afata telefone nkahita amenya ko ari we rwose nk'uko nabitekerezaga mpamagaye umutipe ndebye mbona aritabye ndamubwira ni mwibagiwe telefone muzi ubwo mbibwira abari aho ngaho na nyiri iduka ndanamushimira ni nawe wampamagariye ubuyobozi ndababwira ni mfasha umujura yaramaze igihe kinini anyitirira kuri Facebook ubwo n'abari aho bose twamwiteguye mbese yaje nyine tuhita tumufata ndamubwira umaze igihe unyitirira nkuramo mask aranambona
arabibona ko ari njyewe binyine urumva umuntu ufite ibyo yishinja ahise abibona ko namuvumbuye ubwo rero nibwo uwo mugabo nyiriduka yahise ahamagara ubuyobozi ba ribu nyine polisi yaje iramufata turagenda tujyana kuri polisi ubwo rero nibwo cyagenda guhamagaye ngira ngo mbikubwire buriya naguhamagaye bikiri mu kavuyo kugira ngo uzubirebe na mbere yuko tujya kuri ribu nibyo nashakaga bundi nashaka kuza ukabifata byose nubwisobanuro bwe ko ntago abihakana arabyemera nubundi ariko byabayeho kwenda ko nagutunguye wenda waruri mu bindi yeah natinze gato ya kugeraho ariko muri rib nyine twabyarangiye yes wabashije kumubaza ese your account yatangiye kwikoresha ryari account njye urumva sinzi igihe yatangira ariko bya byose ni kera wayibonaga ukibaza urumva njye batangiye kumamagara ubundi imaze imyaka igera muri 6 ehe ko ndumva naratangiye kwakira nyine amatelefone y'abantu bambwira ibyo ntazi kuva 2017 nk'umuntu akambwira ubu narindi muri studio ngutegereje nagutegereje ndakubura kandi amafaranga nayo yakoherereje ese wanyoherereje amafaranga hehe kuye nimero ryari mu yihe gahunda kumbe umutipe nyine urumva we aba yabijeje ibitangaza bikarangira nyine basanze atari ngiyewe noneho bagaca inyuma bagashakisha nimero yanjye yanyayo bakamvugisha hari n'uwo nigeze gusohoka ahantu nzanyemera mbona nagiye kuririmbayo umutipe araza amfata mu mashati bro amfata mu mashati ibyo icyo gihe ni 2018 ndakeka muri 2018 umutipe yamfashije mu mashati anyishyuza amafaranga niba ari 30,000 y'amanyarwanda araniga ngo ndashaka ibiceri byanjye nakohereje amafaranga umbwira ngo njye kuri studio ngo niba kwa tracks niya warabizi ibingibi ko maze guhamagarwa n'abantu nka batatu abahanzi batatu bambwira ko bari kwa tracks niya akaba ari winyihamagarira akambwira ati simane hano hari umupeti ngo wari ugiye kumuririmbira chorus none yagutegereje yakubuza ibyo bintu tracks nayo warabizi nawe ahubwo ari n'abamwitirira niba atari uyu nguyu ushobora no gusanga ari nawe witirira abo bose ubwo rero ni ibyo nta nubwo nawe abihakana aranabyemera ko yabikoze ubu reka tusubire inyuma gato ya jado yamwohereje amafaranga amubwira iki nibyo nyine bapangaga hari gukorana indirimbo azi ko ari we muri gupanga gusa hari n'ibindi nkora hari indi business mfite ku Rwanda ya y'ibya delivery yari yanamu bari banadirinze gahunda yuko agiye kumwoherereza nyine chicken hanyuma amwoherereza amafaranga nyine umutipe arategereza araheba ubwo rero jado yaje iwanjye yarakaye aza yarakaye bro kubera iki mani wanyicishije inzara ikindi indirimbo ndashaka ko tuhita tuyisohora ndumirwa nyine ntumbwire se niba icyicara muhereza karibu arambwira ati se kuri kwijijisha ntabwo uzi ibyo twavuganaga umaze kumufata utaramujyana kuri rib hariya ngo ku kagari mwafashe time ndende cyane muri kuganira kuva mwamufashe ku iduka na hariya ku kagari twavuye ku iduka tuhita tujya ku kagari wamubajije impamvu nyamukuru yo gukoresha amazina yawe kuri social medias impamvu nyamukuru nyine niyo ngiyo ni ugushaka amafaranga ariko mu buryo butari bwiza urumva we icyo avuga ni ukunsaba imbabazi gusa nyine arimo aransaba imbabazi ntago nyine wajya kubaza umuntu ngo kubera iki kandi n'ubundi ibintu byigaragaza ko ari ubujura ntago najya kumubaza ngo kubera iki wanyitiriye kandi n'ubundi mbizi ko yagiye arya amafaranga nyine birigaragaza ko impamvu yanyitiriye ari ukugira ngo ashake amafaranga muri mu izina ryanjye usibye ijado hari abandi bantu ari kuvuga cyangwa yemera ko yigeze kwesikoroka wenyine ku giti cye urumva abo ngabo ni benshi urumva bro nitabye
nshobora kuba maze kwitaba nka nimero kuva muri iyo myaka yose kugeza aka kanya nshobora kuba maze kwitabwa guhamagara kwitaba abantu bagera nko muri nka 60 kuri no case you know mujamo bose bamamagara bambwira ngo bimeze biti bamamagara bambaza ko ntakubona bamamagara bambaza bambwira ngo urumuhemu waranyambuye warambeshye nkabasobanura nkabwira nti ntago ari njyewe hari n'aba diaspora abantu bo hanze bagiye bambwira nyuma bakabimenya bakamenya ko umuntu anyitirira inyuma yo gutanga ikirego byagenze gute bakubwiye gute cyangwa wagitanze gute ikirego cyawe mbo natanze ikirego nawe nyine urumva we ntago abihakana ko nibimenyetso birahari muri telefone twarebyemo abashinzwe umutekano babirebyemo account koko barayibona umutipe nyine arabyemera yitwa nde uyu mujyema yitwa Teofira niwe ari barinda ndumva ari ibintu nk'ibyo ngibyo amazina yombi ni Teofire Barinda yitwa Teofire Barinda ndumva ari byo numvishe cyangwa ari byo nanarebye ku ndanga kuri ID yuko nabaje kuyibona okay ubwo rero ejo cyangwa bo ribu biraterwa na ribu tu nashaka ko nawe ajya imbere mu itangazamakuru akakuraho urwo rubwa yashyize ku izina ryanjye nicyo kintu cyonyine nagira ngo nsabe nayo mpamvu naguhamagaye kuko bakti nari ngiye kumara imyaka 6 ndi kuri icyo gisebo ni wa muntu ushobora kuvuga ngo bamuhereze 5,000 ni wa muntu ushobora kuvuga ati nyohereze 1,000 bro umuntu numufana wanjye afite uburyo mfatamo afite uburyo ntekerezamo ariko ngo nyohereze 1,000 cyo kunywa byeri man urumva ni nko kwangiriza isura yanjye niba umuntu numufana wawe abafite uburyo gufatamo yewe ashobora no kuba umurusha n'ubushobozi mutari no kuri revimu birashoboka ko wenda umuntu abagufana anakurenze ku rwego ariko birashoboka abenshi uranareba ugasanga ni ba bantu n'ubundi muba mutari no kuri revi imwe aba ari umuntu byibuza ugufana nakubaha ariko umuntu nk'uwo ngo akagira gute akavuga ngo umuntu ahubwo wowe wagakwiye gufasha umuntu wagakwiye guhereza ahubwo ayo mafaranga akagusaba akabari njyewe ngo ujya kumusaba ngo namagana ngaye ngo 500 man yeah urumva ni ibintu nk'ibyo yagiye akora nabyo byambabazaga ugasanga nk'umuntu ya yemereye collabo ayo mafaranga ibyo 10,000 amaze nk'ukweza yashaka kugira ngo akorane na Aime Blueston ubona ko ari umuntu ukeneye support kabisa mutipe akarya amafaranga y'abantu nk'abo ngabo nkeneye amayiniti so amaze kurya amafaranga menshi akoresheje izina ryawe ni menshi urumva izo ni nimero z'ababashije kubona nuza contact zanjye abo ni ababashije kubona na namba yanjye bakanyihamagarira tekereza none haba atarabonye nimero yanjye kuko ni nabonekereza ko bari benshi urumva harimo n'abo hanze bagiye banyandikira bakambwira bati bite bimeze bite ya urumva bimaze igihe kinini kabisa okay umaze gutanga ikirego kuri rib ariko we mwarimu nibwo kuganira akakubwira ngo ndagusaba imbabazi bana mbabarira ese ufite gahunda yo kumubabarira cyangwa bimeze gute cyangwa kuri wowe urasaba ko bamuhana kuri njyewe mbo njyewe simbizi wenda niba ari ukubera kwizera mu bintu by'Imana cyane icyo njyewe mukeneyeho cyane kurusha ibindi ni gukuraho urwo rubwa gusa uza imbere y'itangazamakuru akabyerekana abantu hanyuma ubuyobozi bwo amategeko abafite ibyo ateganya ku muntu wakoze icyo cyaha kuri njyewe kuri njye ndamutse ari njyewe ufata imyanzuro ndamutse ari njyewe ushyira mu bikorwa iby'amategeko ateganya na ntago uriya nta kintu byamarira kumufunga nta kintu byamarira nta nubwo
simbizi wenda mbo turi ku isi ashobora kubiterwa n'ibibazo wenda by'ubuzima bayemo nubwo atari umurongo mwiza wo kujya gukemura ibibazo ari nacyo amategeko aberaho kugira ngo uwakosheje nyina hanwe wenda yisubireho bo njyewe icyo ntago kumufungisha bya ntacyo byanyinjiriza na nicyo byamarira ahubwo icyo nge nashaka no kumubereka nk'abanyarwanda cyane cyane abo yahemukiye babibone babimenye ko atari njyewe urwo rugarumveho nicyo ngicyo cyonyine ni nayo mpamvu nayo nahamagaye itangazamakuru nayo mpamvu nayo nasabye n'ubuyobozi ko ibyo bintu babimfashamo umuntu akamenyekana bikamenyekana ko atari njyewe wakoze ibyo bikorwa bikaba ari ibintu biri clear ku buryo urwo rugarumvaho so inyuma yo gutanga ikirego n'ibi byose uyu mugabo yagomye kuri ribu bamugumanye arafunze ubu ngubu ari mu boko police cyangwa mu bwara cyari muri ribu ari muri ribu kese iracyarimo gukurikirana kese irimo irakurikiranwa ubwo wende cyifuzo cyange ndakimenyeshwa n'ubuyobozi nyine bitewe n'icyo mategeko wenda teganya ubwo bo nibo bari buze kumpereza umurongo wo gukora icyo gikorwa na bahamagariye okay Aime Blueston tunagenda ngo ino tunakomeza noneho inyuma yo kuba wahuye n'ibi bibazo nk'umuntu wakoze izina ryawe izina umaze kurikora igihe kinini ariko ukaba wahuye n'ibibazo nk'ibi ngibi ni irihe somo wakuyeho cyangwa n'icyo wabwira aba bahanzi bagenzi bawe abakoze amazina yabo ariko ugasanga hari abandi bantu barimo gukoresha amazina yabo bantu bagasaba amafaranga cyangwa bakayesikuruka abantu bakabarya inoti wowe ni irihe somo wakuyeho n'icyo wabwira abahanzi bagenzi bawe bo ntacyo kubabwira numva ko ntanubwo ari njye njyenyine ibingibi bibaho ahari ndumva n'abandi ahari byarababayeho cyangwa n'ubu bikiri kubabaho bo icyo nababwira ni ukubyitondamo niba hari icyo babihinduraho bakagihindura niba ari gukurikirana uwo muntu bakamukurikirana batajenjetse kubera ko njyewe nahuye n'ingero naho urumva nk'ubwo ngubwo nahuye n'umuntu amfata mu mashati bro hafi ku Rwanda byarabaye mutipe mvuye kuri stage nsohotse hanze mutipe araza amfata mu mashati arambwira ngo urampereza amafaranga yanjye kugira ngo mbimwumvishe mwereke ko atari njyewe byarangoye byansabye umwanya muremure wo kugira ngo mu counseling nyine atuze tuganire atuje urumva ni ibintu niba umuhanzi biri kukubaho wibijenje ka wifata nk'ibintu bisanzwe wibyoruhamo wibigendamo gakeya kuko anytime ushobora guhura n'umuntu akakugonga utabizi nibyo kore ushobora guhura n'umuntu akagukubita ikintu ukibaza icyo mupfa kumbe muri gupfa umuntu umuntu ukwitirira so uwo bya umuhanzi birimo uri muri abicamo nihutira inzego z'umutekano ko ni aba bantu ukuntu bakora n'ubundi baba bafite n'ubundi nta kundi kuntu babohereza amafaranga ni kuri mobile money niba ugize amahirwe hakagira umuntu ukubwira uti hari umuntu uri kukwitirira ukabibona rimwe kabiri gatatu ukabibona ugakomeza ukabyihorera bro ndakubwiza ukuri uzahura n'umuntu umunsi umwe warakaye aguhemukire akuzize ubusa udafite n'amakosa rero ubyihutemo niba waragize amahirwe yo kubona contact y'uwo muntu ubyihutemo ujyane ikirego cyawe mu buyobozi biba ari ibintu bizwi hanyuma abashinzwe umutekano babikurikirane ubeho utuje nta kibazo ufite hari akandi kantu navumbuye warakoze izina izina wararikoze papa bantu wararikoze kuko kugira ngo umuntu atekereze imyaka itanu ishize yose agendera ku izina ryawe wararikoze agafungura akaunti y'amazina yawe agakomeza kuyakoresha agafatana nimero ya telefoni yitiriye wowe wararikoze izina imodoka yo kuri kugenda nk'itari kutureba reka tuyikwepe gatoya nagwa
taxi okay. Ewa bore sana ku byakubayeho ariko no kwihangana ibi ngibi bijye kubera isomo nabandi ejo reka dutegereze umwanzuro wa Lib dutegereze uko bimeze kandi tuzamushaka tugane nawe atubwire impamvu kubera icyo yakoze ibyo bintu nacyo ngiye nshaka kugira ngo niba agiye gusaba imbabazi niba nsaba imbabazi cyane cyane ntago ari njye wagomba kuzisaba agomba kuzisaba babandi bose yahemukiye mu izina ryanjye kuko njyewe n'undi morana umutima wo kubabarira ndizera abantu bamugannye n'ubundi ni nkaho ari abafana banjye ko uretse n'abamushakaga ho serivisi yo kugira bakora n'indirimbo harimo n'ababagara abafana banjye baje nk'abafana banjye akahita baka amafaranga okay sasa uzikintu natekereje cyaje umpamagara nese ngira ngo bahakinze iriya boro yawe oya ya indi biryo y'inkoko iriya yo no hapfa umuntu Ese vuga sasa mu bro wanje se kweri iri staff y'inkoko mufashe namwe namugirira yoze babikoze kandi urabona ko gatangiye no kuzamuka ahubwo uri master planner cyane man iri idea wayitekereje gute nyuma y'ibibazo byose ufite very good creativity watekereje gute kugaburira abantu mukaganira akarya inkoko kuriya idea yavuye iri idea rero nundi ngenzi guteka tu abajama banje rero hari ukuntu twajyaga twifotora bisanzwe turi mu rugo nundi tukifotora turi kwirira hanyuma nibwo twaje kubitekerezaho tabako bundi nundi maze wenda igihe ntasohora indirimbo abantu barabibona hari inshingano nyinshi umuntu aba afite ni migambi myinshi umuntu aba afite sometimes bikaba ngombwa ko ibihangano umuntu aba aretse kuba yabisohora bitewe n'ibyo na gahunda zindi zo mu buzima busanzwe rero nararirebye mbona abantu babafana banjye ndi kubakonjesha eh buhagarara gato bisobanure neza babyumve abangaba barimo gukurikirana Big Town TV yo kuntu nabitekereje nyine ni home chilling mu gihe n'undi mba ntafite indirimbo yo kuba nashyira hanze mu gihe indirimbo ntarageze igihe cyo kuzisohora abanyarwanda bakeneye wenda no kumbona bisanzwe mu buzima busanzwe ubwo rero umunsi umwe nandi kumwe na Brian n'undi tutatubikora kuriya so byatangiye nk'imikino ntago navuga byatangiye nk'imikino narabipanze ariko ubwo ikiganiro cyabaye na Brian ntago nari nabipanze cyane byabaye nyine kuriya mita mbitekereza mitana nabikora ko kamera ndayifite kamera yari ihari ndabona ko ubundi Brian n'undi agiye kuza hano reka dukora akaganiro nibwo nabipanze na cameraman wanjye tukora ikiganiro cya mbere ntago nahinze ko nyine abantu bazabikunda ariko uko ngenda mbona abantu bagenda babikunda nkaba mbona nkwiye gushyiramo imbaraga nyinshi cyane kuko nabonye abantu bari kubireba bari kubikunda nanjye ndabikunda by the way it's a good idea thank you iyo ngiyo niyo twita content creation creating a content ariko batadufungira mu nzira kuko nyine wenda tuhagarare gatoya kunshukaho ufite ntuze iyo banyamakuru oya nta kibazo uzi impamvu uyu mukameramani araza kugwa hasi cyangwa ajye ku ruhande rwacu ahagarare gato cyangwa tujye inyuma atagenda cy'inyuma nyuma akabanza akabongosho njye nashaka kugira ngo nabariya bakurebe neza noneho gahunda zimeze gutya naringize ngo bahakinze iriya staff urimo kumbwira ngo umuntu ukoresha account yanjye sinzi ese mvuga ngo sasa za nkoko tuzongera kuzirya kweri shayere kuba humbije abantu benshi kabisa araka ndumaze gutumira abantu bangaye kugeza ubu ngubu haryo ngo si ikiganiro cya munanira ni 10 bibigezemo 10 birimo
ariko bimaze gutumira abantu nka barindwe barindwe ko nge na nkora part 1 part 2 ariko kuri YouTube ndumva hageze ibiganiro bigera nko mwicumu ubu ngubu. Ah okay, none mu babantu bazagariya ninde wari inkoko byatari akayirya kabisa yarafite apeti kurusha abandi bose ni umutipe witwa Kamaro numejo. Kamaro yankoreye sho kabisa. Ehe. N'abandi bantu ariko ntago ndacya prodding. N'abandi batipe bounce ibintu bakoze mu kiganiro. Baraza kubibona mu nino minsi igiye kuza. Umutipe afite apeti za danje. Iwana kabisa. Freshi. Voa voa. Abantu bo Kamaro yaranyimisha. Yarafite apeti kabisa. Yarafite apeti atari. Yari kubise inkoko yose arayima. Yose yose. Wenyine. Kabisa. Kandi kiba ari igisore imana. Ari igisore ashobora kuba yaramaze nk'iminsi nk'itanu atongeye gutekereza kurya. Ewana. Nyuma ewana yarahaze kabisa bigaragara. Aime Blueston. Ni byiza man. Ni ibintu. Byiza gusangira. Ni gusangira muganira. Sangira tuniganira. Ni byiza. Urumva ni home training. Ngure mu kabari, umuntu agafata inzoga gusa. Ariko home karya. Ni fresh sana. Ni fresh nge nyine ni muri urwo rwego nyine mbo mbikora hari nk'abantu nyine mba mbona bahitinga nyine basetsa mbano bantu baba baza bashyashya nka inyogoye hari igihe umuntu aba ashaka kumubona so rero kumubona numvaga bunda benshi ntumira nuko mba mbona nyine ari abantu bazwi bazwi kandi batakugoye rero nkumva hari nk'umuntu wakwifuza kwicarana nawe kanyombye wari wamutumira kanyombye naramutumiye nyine niwe yari ari kumwe na Kamaro na Kamaro inkoko yarabashije kwihekenya fresh bro ntekereza kanyombye muzasuzume neza na nari ndiryinyo ryagendeyemo kuko kanyombya hari ukuntu byagenze hari ahantu yariye inyama numva akantu karavuze ngo nkamubona ibyo ari byose ashobora kuba avuyemo nk'irindi ryinyo kabisa simbizi ariko ndashaka kuzabireba ndashaka kuzamucekinga neza nkareba ariko uriya mutipe aratangaje nabyo matsiko nari mfite nareba njye nzagushaka tugane freshe reka dukurikiranye izi staff kuri rib ejo nibakubwira uko bimeze nawe urashaka kubera iki se bimeze gute se nkwese ko wicaye nijoro mama bamaze kumbakunze niko ndara ku muhanda mu rugo se wagiye mu rugo atashye ntanze ugira mugabo n'imana niki uri kumwe n'umugabo bani mwebwe cyakoze umukecuru amagambo meza mu rugo ni ku muhanda ku barabara Foto one time. Hello. Wazonye karitsi zanye utuye hano hafi ewa twaguherekeje watubwiye story ariko polisi hano komeza wihangane ibiriya mujyama ejo tuzakomeza gukurikirana izo gahunda tumenye uko bimeze ariko ko ariko kose bimeze neza kuko ari mu maboko ya rib ya so ejo na rib ashobora kuba bamutangaje kuko numvise arimo kubwira ngo ashobora ku kubipostinga no kuri bajya bapostinga kuri Twitter Twitter zabo abantu bakabibona ari benshi so reka dutegereze ni story ikomeye cyane kuri mwebwe muri mu kuri cyana BigTown umve ngo byari bimbangamiye binamangayikishije ku bwo no muntu kuko hari abantu n'ubundi kugeza n'ubu ngubu bari bagitekereza ko ari ngiwe hari nabo nagerageje gusobanura mbese
kabona ko batabyumva neza kugeza n'ubu ngubu umuntu ukamusobanura ukamubwira ati uriya muntu ntago ari ngiye mwavuganaga ariko ukabibona ko agiye atanyuzwe cyangwa se ukumva ko akubye kuri telefone atanyuzwe neza akaba ati oya ni wowe ubwi n'indi nimero ukoresha so rero ni ikintu nari nkeneye mu radio wapi radio situ kuna piga story ni filme apana filme ni filme story tu unataka ku kucheza filme eh si eh si bonito sapo si unataka kufanyaje nataka kucheza filme eh cheza filme na hautaweza wewe mama janini eh janini janini ah sasa hivi usiku wewe ungeenda kulala ah unafaa kulala mama ulinuzia nyumba ulinilipia sasa sikumniambia pale ndo nyumbani nyumba kwa pale hivi wewe nyumbani kwa nini wapi? Kubarabara. Sasa si ndio kubarabara. Sasa ukalale, ukalale sasa hivi. Kubarabara she. Bara kugonga nuni jamani. Yeah. Eh. Umekunywa nini lakini wewe? Ah, nataka mie. Umwaga chi sawu. Nataka nie whisky. Whisky. Iye. Ah. Mwiye whisky. Ya original. Original. Ya original. No nense. Mwiye mpira. Mweupe. Guys. Aya bwana. Mama basi bye. Acha sisi tuongee. Ni nani wa mko nafaa kazi? Ni Leona. Sasa naliba uliza radio nini? Hii inaitwa BigTown TV. Sema BigTown. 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 Ukos. BigTown. Yeah. Eh sema tusikie. BigTown. Sema. Nese na abantu ugira mama. Ehe. Sijienda kugwenguti nikwambia nini? Hakuzubwenye kabisa. Kitu moya. Sasa uko na miaka mingapi? Mie niko na 12. Alafu meno yalienda wapi? Ilienda wapi niko na tafuta eh. Haya meno ya huku yalienda wapi? Ah, sasa mie nataka niote. Meno niko na komali. Eh? Niko na komali. Uko na komali? Niko na komala. Uko na komala? Eh ukisha komala meno itakuja. Eh itakuja. Sasa uko na miaka ngapi? 12. 12? Unadanganya baba. Wewe hauwezi kuwa na miaka 12 wewe. Yaani jana ni jana ni hivi. Bana tu si vile basi tiko kwa. Alafu unaitwa nani? Chinangu. Chinangu gachupa. Gachupa. Kwa nini unakuita gachupa? Gachupa. Kwa nini unakuita gachupa? Mie ndo nasema mimi ni gachupa. Kwa nini sasa unaitwa gachupa? Eh tutu. Unapenda kachupa sana. Ah, sikieni kwa mimi. Eh nakusikiliza. Eh nanisoma? Nakusoma. Anipata? Nakupata. Sasa. Maisha. Na kwa mwangaza aote. Sasa ni kwa yeye na nakutana nyie. Na nikuta simira na matokoro. Sa? Yes, mwalimu wangu kulichana BigTown TV. Eba hano TV. Mwusani mwumbishi story ye. Kesi ili mwumaboko ya Ruib. Wafote. Tuka mwheri cheje kujaza muri karitie murugo ye ni hano hafi. Ariko tuka huye no mwumamo achano nawe vijani danje tuwe. Ewa na karitie zanje uzimu wenshi. Waga chupa. Waga chupa. Ako na mitima miwi na wana. Na alivi, tunu uzima. Ya, nuko nguko vio vimezi. So, Aime Blueston, asante sana. Ejo tuzakomeza gucommunicatinga tumenye what is going on. Nimbaricho tukagufasha, tukagufasha. Ariko aba bantu. Abantu bafungura ama YouTube, Facebook. Sijui ama ibiki ugakoresha account y'umundi muntu ushaka kwitirira mumenye ko atari byiza muzafatwa muzafungwa kandi bizarangira nabi nakwa mubaya babimenye kabisa babimenye sibyo rata mama nababwire kwitirira umuntu yemeze kuvuga kwitirira undi muntu ntago ari byo kumabwiye ni njewe ndwa njewe mama gacupa Nasikia mama gachupa nawe afite ubwenge. Naho wagiri na. Uko ari guko simubona hano arimo kubabwira kwitirira undi muntu. Bibi. Bibi. Bibi rata. Nde imyaka wabuze ngo mfite imyaka jewe ndakuba mfite 12 meno. Ka 12. Aha. Umuntu uzitira gachupa. Aha. Ni US.
Abikula. Asansana. So Aime Blueston asansana. Mama gacupa no arabyemeje. Abadukurikira nyine babikora babimenye ko aho bari hose cyane cyane abanyitirira bo rwose mwebwe ho nabahagurukiye. Wowe. Nabahagurukiye mu bimenye undi uwarewe wese ko ndasacinga nkasanga nagaruriya gusa hariho n'ayandi accounting hatatu nanjye hari accounting nzabivuga ariko ntago biragera time yabyo abandi banyitirira nabo ndabafite mu minsi iri imbere namwe ndabazira uyu nguyu ni uwa mbere namwe ndabazira Nukonguko ingi ni Big Town TV don't forget to subscribe until next time good night everybody Satano nigiche. Satano nigiche. Leka twita here. Yeah, amen. Asante sana papa. Eka nanyi njire mu rugo tu. Asante sana mama na wewe. Babita gute. Big Town. Big Town. Big Town. Nanyi banyita Rukundo. Wewe kwita. Mizero. Gachupa. Yeah, if the machine. Yeah. Asante sana basi, freshi. Ciao, ciao.